Kujya rero icyo twanze n'icyo imba mushiki umuroza akaza byikoreye kaza avuga ati ninge wishe umwana wawe ninge wakoze icyaha mu rugo rwawe bujya rero kaza nawe kwihorera nicyo rero twanze nje nicyo nanze rwose narabikoraga mbere hose imbere narabikoraga nashika umunozi akaba yava ku yakwambuka imisozi 5-6 ariko akatugera akangeraho nabaje kumushikisha baraho bakaza bakabijanurira hariya ninge wishe umwana runaka ninge yaroze umugore wa runaka kutabyara ninge wahemukiye umukobwa wa runaka kudashaka ninge waroze umukobwa wa runaka ubukwe bugiye kuba ninge wabwishe ibyo byose biriho twagarutse iyi ni Sky Post igusuhuza ikwifuriza gukomeza kumera neza kandi unezezwa n'aya makuru tuba twakugejejeho amakuru ya Sky Post nakagaruka niba utarakana kuri subscribe bikore kugira ngo aya makuru atazagucika kuko mubona ko tuba twagiye hirya no hino tukatara amakuru y'umwimerera atari yayandi abungu tusika tuvuga ngo nayo gushishwa twa ntuya dushishura tuba amakuru yacu tuba twigereye yo ahanga tukigererayo mubona none ubungu turi kumwe n'umukecuru ni wa muvuzi wanyu gakondo ni wa muvuzi wabice bigacika mu mujyi wa Kigali wababwiye ati njye amashitani n'urwaza yaturutse muri Tanzania njyewe ndayafata nkayacigata ntashobora kumva mu biganza umurwayi akavanga hayakize niba aramaze icyumweru atajya no mu kazi cyangwa amezi birwa imiryango yarahangayitse ngo umuntu wacu yagize ikibazo birwa mu kingirana mu nzu bagira bate baravuje byaranze igisubizo ni kuri umukecuru tugiye kuganira kuri topic uyu munsi igira iti gushika abato yayitubuze ijambo gushika bisho kutaryumva kwa kundi umuntu ashobora guhimukira aya mashitano kya guteza noneho we akamukwirika ese birashoboka ku ruhande rumwe birashoboka ariko se bibaye ingaruka zishobora kuza nyuma yabyo byagenda bite yabyirengera ikiganiro n'icyo ngicyo tukwe na mukecuru Patrice Nyira Safari ku Ruyenzi ni ugiye kutuganiriza mukecuru muraho neza Nkaho turaho namwe muraho ndabona bimeze neza ubushe tukwana ikiganiro twabona gutubwira iki kufite ikibazo cy'amaso naba noneho hari amaso asa nk'ayakize yarakize ubu ndareba narwaye imyaka 2 ariko nubwo narwaye bwose narwaye imvura ndi muganga ukomeye umurwayi yaza nkamusuzuma namara kumusuzuma n'umuntu mba muho umutuyo n'uyu umurwayi agasoka yakize nubwo narwaye amaso ntabwo nahagaze kuvura rwose nakomeje mu kazi ariko maso warayabaze yarakize ubu ndareba nta kibazo ubu ngubu wafata urudodo ukarushyira mu rushinge narushiramo nta kibazo na telefone mu kanya nareba urimo kuri WhatsApp ureba neza nta n'ikibazo nta kibazo ufite cyo muri telefone ubu umuntu araguhamagara ukamwitaba ukamenya ngo ni kanaka ati ni umurwayi wa Nyagatare ndamenya uwo ari we kabisa iyo nanditse izina rye ndarikurikira nkamenya uwo ari we kandi iyo wageze mu ishuri nta kintu cyapfa kukuyobera kandi ngo kikunanire unanirwa ariko wamanje kugerayo ariko ngo ufite ibanga ryawe ibikano twajya tugirana ubushize byajya bigira nakwita ko ingaruka nziza kuko abantu benshi bajya bampamagara abansa nimero zawe sinzi bajya bakugeraho se bajya bangeraho bajya bampamagara ko umunyamakuru wabahaye izo nimero zanjye nkabasha kubafasha nkabasha kubakira babandi wavuga ati amashitani njye ku ishitani ntako ryancika baraza abo ngo bafite ibibazo ukabafasha baraza nkabafasha uhageze avuga ati naraye ntasinziriye maze imyaka 2 ntaja mu kazi maze imyaka 3 ntagira icyo nimarira inagurishije inzu nivuza byaranze araza tukamufasha agakira kongera ibintu byaramucitseho kongera agasubirana yaba afite urutege kukongera gukora akongera agakira kongera akagaruka kaba mu bushasha pe mu biganiro byatambutse haraho ibyo by'amashitani twa mu biganiro byatambutse bivuzeho kenshi ariko hari ikintu uyu munsi dushaka kuganiraho kugira n'abakiri batoya bajya bamenya n'amateka y'ibya kera nk'uko ukunda kwivuga ati ku ngoma ya Gihanga babimenye ikintu bita gushika ubundi tuvuze ijambo gushika umuntu abavuze iki gushika
kushika urabona kushika bifite itandukanyirizo cyo kugira ngo uhamagare umurozi gushika ni ngombwa bakera bakundaga gushika ariko n'ubu biriho hariho bagikunda gushika iki abenshi iki yabiduciyeho no kuvuga ngo iyo ushitse umuntu yarishe umwana warunaka ugashika umuntu umujura yakwibye inshuro ebyiri inshuro eshatu akaza akagitaba cyangwa se akazana bya bindi abyikoreye waba undi wamwibye nawe undi yibye nawe uwibwe ashobora nawe kugira umujinya akamutura umujinya akaba yamukubita cyakamwica yamukubita ibuye akaba yamugusha burya rero icyo twanze ni icyo imba mushikiye umurozi akaza abyikoreye kaza avuga ati ninjye wishe umwana wawe ninjye wakoze icyaha mu rugo rwawe burya rero kaza nawe kwihorera nicyo rero twanze njye nicyo nanze rwose narabikoraga mbere hose imbere narabikoraga nashika umurozi akaba yava yakwambuka imisozi itanu itandatu ariko akatugera akangeraho n'abaje kumushikisha bari aho bakaza bakabijanurira hariya ninjye wishe umwana runaka ninjye yaroze umugore wa runaka kutabyara ninjye wahemukiye umukobwa wa runaka kudashaka ninjye waroze umukobwa wa runaka ubukwe bugiye kuba ninjye wabwihishe ibyo byose biriho noneho bikaba ngombwa zo kugira ngo kanaka afite amafaranga ati ngiye kubona n'abanyicira umuntu bakagikira ubukwe bw'umwana nanjye reka amaguru keze kumushyikisha umenye aho bituruka wenda uwo nakekaga siwe ntakwihorera atari we wampemukiye akagomba guhaguruka kera byahozeho kandi n'ubu biriho wahagurutse neza bakamukubwira ukabyitwaramo neza ntiwihorere babikubwira ariko twanze ibyo kwihorera ujya kwihorera ntabwo ari ibintu biri hano ubuteranyije imbaga nyamwiza nicyo cyabitubujije n'ubu nabikora nkavuga ni runaka yibye runaka wakwibye n'uyu n'uyu kandi bagafata isura yawe ukaza nkabwira ni wakwibye n'uyu n'uyu dore n'isura ye ngiyi uwo uraza ukamenya wakwibye umenya uwo ari we ariko noneho ntabwo wabikora kabiri gatatu ubushatse kwangisha imbaga nyamwinshi urumva ubikoze bishobora guhita bivamo icyaha cyo guteranya abantu cyangwa se kwiza ibihuha muri mu baturage cyangwa se bishobora kuzamo n'izo ngaruka zo kwihorera akabaza muri izo ngaruka zo kuba umuntu akabazamo n'izo ngaruka zo kuba uwashatse gushikisha uwo muntu yagenda akihorera ugasanga nawe bikugushije mu cyaha wari ugize uti kera narabikoraga ese urumva ni kera bitewe na leta zari ziriho kera nyine uko wabikoraga byagendaga gute uko nabikoraga nigeze gushika umudamu yaroze umubyeyi yabyaye kandi ariwe waje kumubyaza abwira nyina kuko ati nimuzane agafuta umushikishira igikoma amare kumushikishira igikoma ashyira mu rukiza rw'urukebano aramuha aminjiramo bwa bwanzi bwe amare kumuha umubyeyi asomye kabiri aba arahaguje imigeri ati nimuntabare mu mutima harandiye munda hari ivuruga umubyeyi ahita yongera arava inzara yuzuza umuntu bajya kureba basanga yirambuye noneho nguwo amaze kubikora cyo ahita ataje iwe mu rugo mu gitondo bajya kureba basanga umubyeyi yapfuye biba ngombwa kungeraho bangezeho none ndababwira nti umubyeyi wamubyaje niwe wamuroze kandi ntabwo natinye kubivugana nabivuze nk'uko bireba kandi bari baturutse kure niko ndeba ababyeyi bamubyaje ni babiri hari nyirabukwe hari n'undi mubyeyi mwitabaje kandi mubona ari umurozi none se uriya murozi mwahamagaye ngo naze abafashe umubyeyi mugatuma mushyigishira igikoma akakimuha ntabwo mwarebaga ni kandi nubwo yamuroze agapfa ntabwo yari kuzongera no kubyara nubwo yari kuba agihagaze ku isi atamuroze yari kumutwara igisanza ntabwo ari kuzongera kubyara none yahisemo kumwica none se dukora ibiki icyo gihe bamwicije inkamba z'amabuye none se nakongera niho nahagarariye nta wundi nongeye kwerekana navuze ntibihagarariraho nimba ari ukwerekana umurozi mugahita mugenda mukamwica njye fungiye aho nta n'undi nzongera kwerekana
ngo runaka roze ni waroze umuntu kwa warunaka niwe wishe umuntu warunaka ese mbifungiramo ndahagarara noneho uje wese ati ndashaka kugira ngo menye wanyiciye umuntu ngewe rero nigeze kubikora muri hanira mwe mugasubiranamo nabanteranyije imbaganya mwinshi ibyo nabivuyemo nabihagaritse nimuzane umugwa yavugwa akire mwe mubone umugwayi ko akize ibyo kugira ngo muze kwihorera nabyo shaka nabyanze bitewe nuko amategeko yagiye avugurwa mu Rwanda urumva kugeza ino saha icyo ngicyo nawe cyabicyana wahitugwamo ntago byabura none turagarutse arabujya kumukumva mu bice nk'ibingibi bya Ruyenzi nahajemo ni mu gisirimo ariko ajya kumva ngo umucuraguzi ngo yacanga nijoro izo umucuraguzi kuri ubu ngubu abaracyabaho abacuraguzi babaho ntabwo nabwo kuba bataboneka na kera bahozeho hari nugeze kuzana no gucuragura iwanjye arampamagara mpamagara mu idirishya nje ndamuvuma nje ndishura ndakuvumye ni kandi urarara ku gasozi karekare nibazaza uzaza kumanurwa n'abagabo barenze 20 kandi koko niko byagenze yaragiye ujyojore aragenda ibyo yafashe byose yari yatanye gucuraguza noneho afite n'ikindi kimeze nk'akabindi kakezo ashyiramo ibintu acana bikarabya rimye akongera agashyiraho ikindi cyo kuwuhombeka akagenda byaka yagera ahantu ngo ha n'ubu wahagarara hano umuroza ariko agiye gucuragura kuri uriya musozi ukabona imiriri ku myasa ukagira ngo ni kagataro ko muri Tanzania amyasa rimwe agataro kagera imbere akongera akazimye twe turabafata cyane ariko naramubwiye nti ndakuvumye ndi yaraje arampamagara ngo nyina safari arangira ngo nyina safari ndabanga dukaje ntawashyiragamo ikintu cyo kunshika nkashobora mpagara mu idirishya ni tu ndakuvumye ni umuvumo kuraze ku musozi ntuzakugoye n'abagabo 30-40 nabo kugukura bazamanza kunsaba imbabazi niko byagenze yaragiye arara ku musozi bawita Henesha niyo yaraye imvura irari munyagirirayo mu mukeraho mu gitondo baragiye papa we yikubisahana ati hari ahantu yagiye gucuragura none nibo bamuzirikiye kuri uriya musozi keretse mujye gusaba uriya muntu yagiye gucuragura nijoro akamurekura baraje basaba imbabazi bemere kese ya mitsingi bayiha bayinywa baraja kumuzana niho twamuhaye ingufu baza kumumanurayo yaraye ku musozi muremure uravuga mu musozi wa Shirongi cyangwa wahera sinzi umusozi muremure yego umusozi burira bakamanuka barakambakamba niyo yaraye ariko none nk'uko umuntu bateje ayo maroze cyangwa ayo mashitani we aza avuga ko ariwe wabikoze cyangwa se hari ibindi bimenyetso agaragaza iyo twamushyitse avuga ibintu yamurogeyemo hari uvuga ngo namuhereye mu mata ngo mutangamo igitambo hari uzavuga ati namuhaye mu kigage namutanzemo igitambo ubwo byose arabarabyivugira cyangwa se akaza mu mvugo natwe tukabibona tukabibwira wa wundi ugwaje umugwaye uwamuroze yamurogeye mu kigage yamurogeye mu bushera yamurogeye mu mutobe kandi urabona ko yamuteze kuinka akamutegaho ihene gukira bizabagora hari uwo bagomboza inka hari uwo bagomboza ihene ubwo rero aho hantu umugwaye akabona ubukira ubwo niyo bamutegeye mu ihene cyangwa muri iyo nka umugomboza inka nanone bamugomboza inka cyangwa akamugomboza ihene nibwo abona umukira cyangwa agatanga amafaranga akwiye ya nka cyangwa akwiye kugura n'iyo hene nibwo abona gukira atabitanze ntabwo umurwayi bakira nibyabindi bamushyizemo harimo bavuga ngo bajyanye ikuzimu nibo wumva ngo bamutanzemo igitambo babandi bumva ngo bagiye ikuzimu nibo wumva ngo runaka urugo rwe barutanzemo igitambo noneho urugo rwe rwose rukorera ntabugire n'umwe usigaramo bose bagafatwa umwe agafatirwa undi agafatirwa umenya kuko urugo baruteze iyo nka se iyo bayibazi barayirya ni ukwiba gutya gusikaba igitambo ntabwo uyibaga bafite uko babikora ntabwo wayibaga nawe ubushatse gucumurira umuryango wawe
Abwo ibago ufite uko dufite uko tubikora. Dufite uko tubikora urabutegura nawe yanka ukazayishumura ukavuga uti nigende ibe umuryango ubwo babantu babedu bakuye muri babantu irazi bikinjiranga nibwo umva nkwe nka yarezenguruka isi yose ikazagwishatse n'inkoko yo bayizanye wishyira hariya mu ishyamba ukajyana benshi bakunze guterekera ukajyana n'agacuma k'inzoga y'ubuki bagaterekaho agacuma k'ubuki bagashyiraho n'urukiza rw'ikigage n'umuheha dore nk'uko bakazirika bakigendera wa uri w'idandere yagerayo yabiterura nukuje kukanaka ngo yahukanye n'ibiki yamara kubikora agahita yiruka ku musozi yambaye ubusa ariko ibyo rero babikoraga kera umwanzi bahari batakibikora twabaga ari ukwica abantu nanone ukabona nk'intama yirwa izenguruka aho ngaho ku musozi nk'iriya ntama buriyo uyifashe ukayibaga byahita bigukoraho uzahita gukukira mu muryango wawe washira biriya twahura kuriya niyo twaguze iyo ntama turayiterera n'inkoko urayitera ikaguruka ukatinduka museso ugahura na ya nkoko uri gutambagira ukavuga uti inkoko bagira ngo barayi batayikingiye nta gipfa ko no kuyifata hari n'igihe ibaho igaterera no mu binani ikazagira n'ibishwi bikazabibungera mu mashyamba uretse igikoko kije kimanutse niyo kiza kikayasa nacyo kiyisa nyuma kigasara kirapfa ntabwo kibaho nacyo kirapfa niyo kiyiriye nacyo kiragenda kigashwiduka harimbwa mubona zipfa zarashwidutse ubwo nayo iba yariye bya bindi baba barakuriyemo mu mashyamba hari imbwa bavuga ngo yakwaye ngo ibintu sizi uko babivuga ngo yakwaye ubwo nayo nyine baba barabyohereje gutya ikarya nk'iyo nkoko cyangwa se iyo ntama ku gasozi iriya nkoko cyangwa se hari n'inyama bafashe bakazijyana mu ishyamba bazikuriyemo umuntu urwaye amahembe ibitega nayo iragenda igashahuka ikashahuka ikunuka ikazapfa iri kunuka bavuga ngo yagwaye igishega nibyo by'ibyo rero iba yarariye ibintu bidakwije kuribwa n'umuntu kandi n'umuntu wangusha agafata ya nkoko ngo yatoraguye inkoko nawe apfa nabi ntabwo apfa aricyo yashyize no ku mufuka we apfana inyatsi mbi no kumuvura ntiwamuzamuvura ngo uzamushobore urabona muri aka kazi mamukora urumva ahanini niba umuntu yagiye guhemukira mugenzi we gutyo ejo akabona yongeye yasubiye ku murongo mu by'ukuri ntabwo ashobora gusubira inyuma nanga aba yakugira nabi barakuzira barakuzira bakurikije ukubu ukoze kandi umunozi wiyumvishe ngo wavuye runaka yakize nawe ashobora kukugendera akakwicisha uretse yuko mu mpano zitandukanye hari uwo batarazaho hariho n'uwo barwanya bakamunanirwa si uko abanzi babura ahubwo ni uko babananirwa barananirwa nk'ubu nkanjye banyirutse ariko babuze aho baza barahera baba baranshakije kandi no kunshakisha inzoga naraziretse nanywaga inzoga ariko inzoga ndazireka ndazihagarika mpagarika no kujya mu kabari mu rugo rwanjye inzoga nyibera mu rugo rwanjye niyo nagasoma ariko ntabwo mpfa kunywa inzoga nkanywa nka kakeya ngiye kuryama ariko si nkunda kunywa inzoga ninywera amazi nko gukeneye kujya mufashe muri ibyo bibazo byose cyangwa se muri ibyo twari tuvuze yakubona ate nimero do telefone cyangwa se naho mubarizwa aho mutubarizwa nizere ko nimutse Kimisagara naravuye nimukiye ku Ruyenzi aho bita kwa Musenyeri kandi nomero zanjye 0 7 8 52 74 809 0 5 0 7 5 4 8 9 Patrice Nyina Safari Salamu alakoze namwe murakoze kandi ayo mahirwe muzayakorana.